Reka twongere tubahe ikaze bakunzi bacu mudukurikira hano kuri Shami TV nizere ko muri amahoro. Ndi kumwe na Clément Bagemahe nange ndi Jean Pierre. Clément umeze ute? Nange ndi amahoro ndi Clément Bagemahe. Hanyuma rero Clément reka tuganire. U Rwanda rushobora kwinjira muri Congo rukarasayo. Ibyo bintu urabyemera? Ndabyemera 200%. Nibyo tugiye kwinjiramo. Oya ndayikubaza mu kanya. Kubera iki? Repubulika ya Demokarasi ya Congo niyo yakunze kuvuga yuko ishobora kurasa u Rwanda. Ngira ngo urabyibuka ko ubwo yiyamamazaga mu matora y'ubushize ya 2023 urabyibuka ko na matora yabaye ku itariki 22/12 Félix Antoine Tshisekedi iyo aho yanyuraga hose yabwiraga abanyekongo ati mwebwe ni muntore. Ni muntore mwe mungirira icyizere. Ni mukimara kuntora ndahita nkora akazi. Ndahita nkuraho Kagame. N'ubutegetsi bwe. Umuvane ni Kigali mujyane mu ishyamba. Nuko nguko yavugaga ni diskuru zihari zavuzwe ndetse n'abaturage bagita biyamira wabonye ko ariko kantu gakaze kane. Gasana katumye aho babashije gutora bamutora. Bamutora. Natse ntago bamutoye. Baratoye mu buryo buri elektronike baratoye. Ariko katumye abakongomani bamwemera kurushaho. Bamwimvamo kurushaho. Kuko urumva iyo yavugaga umvaga abantu aclamation bakoma mashyi na morale nyinshi shangwe ikintu kicyabaye kibi cyane kigaragaza ko yabibye mu bakongomani gukomeza kurushaho kwanga abanyarwanda kwanga u Rwanda. None ibyo bintu bikavugwa n'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu byari biteye ubwoba yari ijambo yavuze ndetse noneho yaje no kubona support. Yaje kubona abamushyigikira bavuga batari ko uzi ko ari byo koko bati buriya natwe twagufasha twakunga mukono tukagufasha wa mugani ngira ngo urabise ko Evariste ndayishimiye nawe yabiteyeho kasha aravuga atari kuzi ko ari byo ati nibyo rwose u Rwanda twarumerera nabi cyane. Ndayishimiye ni nko kuvuga ngo EPDS EDPS muzi igihe muze mufatanye na FDD SNDD FDD igitego na bujumbu. So barabipanze barabipanga ariko hari igihe Tshisekedi yaje kumera nk'utinye ugize ubwoba bagira ariko nyuma yaho nanone arongera yishyiramo akanyabugabo bivuga ryari se yageze kunyaryara. Reka nkubwire hari igihe bamubajije ambwira batari ko se bya bintu wavugaga uri kwiyamamaza yuko uzahita ugaba igitero ku Rwanda bigeze he kuko urumva umwaka dore ugiye gushira atowe yakabiko yarabishyize mu bikorwa ariko bamaze se byagenze bite bya bintu wavugaga ahubwo se ariko kuko uvuza kwandika undi wavuze wigeze bivuga ngo byagenze bite ko nyuma yaho ahubwo bafashe kanyabayonga bakigezaho kirumba bakomeza ahubwo na masisi bageze iyo ngeza bugabo byageze byaheze yego kuko M23 abita RDF yego n'iki kibazo kirakomeye none cyo cyajije koza ajijisha abaturage ba Congo none niba RDF yaramuteye kubera iki atafashe ya mbere ngo nawe atere nkuko yabivuga ko yaravuga ati ayukanema yagiye ni Kigali yaravuga ati sasu rya mbere nirivuga rikavuga tureta turasa kuki ntacyo yigeze akora. Ibyo ngibyo barabimubajije arasubiza ati murabona ati buriya ati twashatse ukuntu noneho ati twaha umwanya ibiganiro inzira y'ibiganiro ngo turebe yuko aryo ushobora gukora ariko nanone yabivuga ukumva harimo akantu ko kwivuguruza kuko ubundi muri gahunda ye yavugaga ko adashobora kuganira n'u Rwanda. Urabyibuka yavuga ati ntabwo nshobora kuganira na Kagame ati tuzongera kubonana ari uko duhuri imbere y'Imana tugeze mu ijuru Imana idukira urubanza asengera muri irindi ariko ubundi Tshisekedi ntabwo bizi niko uryo ziko ariko ari umukatoliki ntabwo ari umupende ari wari umusepake aya simbizi neza cyangwa umwangire kandi nuko ubwo rero Clément gahunda barayuzuza ariko ntibyakunda n'uyu munsi wa none ngira ngo bagize ubwoba hari akantu bamaze iminsi bavuga mu bwo baba bagiye i Rwanda yego ngo mu byo basabye u Rwanda harimo ngo kugabanya ubwirinzi sha
ngo mugabanye ibintu kora no guteta ngo mugabanye ibintu ngo byo kwirinda cyane ngo mugabanye ibintu by'intwaro ngo mugabanye ibintu bya systeme zose z'ubwirinzi ariko buriya rero buriya ibintu ngo byakunda ariko kuki bakora politiki z'abana ubwo se babuze umugabo bareka nkubaze babuze umugabo wamutegeka uko ari butegura amafunguro y'umuryango cyangwa se ibyafunguro uko ahagarara ku rugo rwe shaka niba yikundira ikawa umubwire ngo va ku kawa ubwirinzi abuvane hose ushake ubwo bwirinzi ubwo bwirinzi burebana n'u Rwanda ubushaka wiki nyine niho nakubwenye rero bashobora kuba harazemo akantu ko gusuna gusuna zurabyibuka cyangwa kunyonya iyo umuntu yabaga yasunye kera nyine abana bakirwana umvuze kera hanjye tukirwana nk'abana nyine hari igihe watinyaga yuko umuntu yakwikubitira ikofu ugasubira inyuma byabitaga n'umuvuduko wari ufite ukawugabanya akantu kagaragaza ko habayeho gusuna ni iki nuko Repubulika ya Kongo yakunze gusaba u Rwanda ngo nyaboneka mugaragaze mugabanye ibintu by'ubwirinzi so urumva rero twari turitangiye kuvuga ukuntu ubundi byatangiye uyu munsi wa none rero bakunzi bacu amakuru atugeraho aravuga yuko turebye turabiganiraho nibyo tugiye kuganiraho muzi yuko u Rwanda rushobora kwambuka muri Repubulika ya Kongo ahubwo mukumba ari rwo rwarasheyo nakubwiye ko bishoboka 200 kwishana hanyuma warugiye kumbwira uti kutambaza impamvu impamvu ni yihubona u Rwanda rwaje muri Kongo byanze bikunze impamvu zirahari zirenze ebyiri icya mbere kuva Kisekedi yavuga ngo njyewe niteguye urega uretanira disikuru yavuze ngo azarasa Kigali yavuze ngo niwe uzavanaho Kagame yego yarabyivugiye nabyo ibaze n'ukuri kw'Imana mu mihigo ye yiyamamaza mu byiza akorera abaturage akabura ko azavanaho perezida w'u Rwanda Kagame u Rwanda ubwarwo kumva iyo mvugo undi mu perezida arwishoboraho gutyo arusuzugura bene ako kageni yihe imbaraga akishyiramo imyuka yo kuvuga agakoresha iyo mvugo byonyine abashyizemo bifu ya danje iri politiko politiko je dirais diplomatique politique na diplomasi ibipfuye deja muri iyo mvugo ariko habanzirizwa no kuba byibuze kuba Repubulika Demokarasi ya Kongo ikibitse igashyira mu myanya y'ingabo mu butegetsi bwabo mu buyobozi bwabo ikaba n'agace FDLR basize bakoze jenoside mu Rwanda abenshi muri bo reka mvuge gutyo kuko abenshi muri bo ni babane bagabo n'abasaza aribo ba planners aribo bakora ideologie zikomeye rebana n'abastratege ni ukuvuga ngo rero kuba byonyine nta ubushake bwo ko bakorana operation yuko banetereza ya force negative nuvuga ngo ntabwo u Rwanda ruzabireberera ku buryo rwavuga ngo guhora mundi bari turabinyiga mu biki yego kinshasa kubivuga ko izafata izafasha izafasha FDLR uko ubutegetsi bw'u Rwanda kinshasa ikitwaza ikintu yashyizeho hariya ati M23 ni RDF uzi impamvu babihuza sa kenshi urabona M23 guhaguruka iharanira inarwanya inamagana kure yitwa cyane mu bwoko bw'abatutsi Kinshasa ibifata nk'aho u Rwanda ruyobowe n'abatutsi Kagame ni umututsi abatutsi nyine abatutsi biyukanye cyangwa se batsinze abahutu bakunda kubikoresha uzabyumva banane barabivuga nabivuga bari abadepite b'iwabo noneho ugasanga na Tshisekedi ibyo ngibyo byose agenda avuga noneho M23 bakayibona muri iyo shusho RDF n'abatutsi abatutsi ni birebire u Rwanda ntabwo rushobora kwemera ko FDLR yahawe intebe ihabwa Kivu yose kuko nigeze nkumbwira ukuntu FDLR itajya gukinira Kinshasa yego uzi ko itajya gukinira Katanga itajye uzi ko itajya muri Bandundu uzi ko itajya muri Bazaire uzi ko itajya muri Equateur uzi ko itajya muri Shaba noneho udukino aba FDLR bakorera bakora na Kinshasa bakadukora muri province
muri sasa bwa Kongo kivu ya majepfo kivu ya majepfo kivu ya majepfo none byegera urwanda baze bakoremo amahano bakidevelopera hariya bakomeza gukongeza idoroji bikagira igihe bazigeza Kinshasa bazigeza surtout Burundi Kinshasa ningeze nkubwira ikintu IDPS yobaye Kinshasa na SNDFDB y'u Burundi bose ari umugambi wo gufatanya wo gufasha gufasha FDLR bakadevelopa icyo kintu cyo gutera urwanda bari hano hirye ntabwo urwanda byabyemera mu gihe amahanga atigeze agira uruhare n'ubu ngubu kandi umva ko ONU ishami rishinzwe iby'umutekano ryasohoye itangazo rivuga ati MONUSCO yemerewe kuba gufasha FARDC n'abafatanyabikorwa bayo kandi abafatanyabikorwa bayo ni FDLR ibyo ntabwo urwanda rero rwabireberera ngo noneho uruvuge ngo oke ni ibyo mu gihugu cyabo ntibitureba n'iki icyo gihe ushafata engagement yo kwizanira naraba genocidaire ikajyayo nk'uko yafashe ingamba ikajya gucyura abantu bari bashyizeho ideolojiko batacyura batataha ngo basubire mu byabo urabyibuka rucyura u Rwanda rucyura impunzi zose katare kayindo kituku ngayo kibumba katare noneho wamanuke pfo goma kituku kamanuka mugunga ugakubaza sacha aho bari hose barabacyuye ni nkuko nguko izi FDL zanze gutaha none zishyigikiwe n'imvugo zikarishye z'abanyapolitiki ba Kinshasa by'umwihariko President Félix Tshisekedi wabyivugira buri gihe no madis n'ubwo ejo bundi yari abigarukaho yego bakora na operation ngo bajye gukorana gukoperatingana n'u Rwanda kugira ngo banetralize FDL bakabyangira muri Rwanda u Rwanda rufite impamvu ziremereye zo kuba rwafata agarwa noneho uko aho bigeze niba n'ibya Rwanda byaranze twigwe turinjiye ku mugaragaro satellite muzima noneho ubwo vuba mwatinze turinjiye sasa kama jeshi bagahita babaza na sasa bakigirayo hari izindi mpamvu zishingiye ku mategeko mpuzamahanga azwi kandi yemewe yego mu by'ukuri nshuti bakunze bacu kuri Shami TV hari ibintu ubundi bizwi bibaho kandi byemewe ku rwego mpuzamahanga buriya ntabwo tuvuge niba igihugu gicumbikiye abagizi ba nabi bawe ubundi mu mategeko mpuzamahanga ibyo ntabwo byemewe burya kiba gishobora gufatirwa ibihano ambarigo ziteye ubwoba kuko ku mategeko mpuzamahanga ntabwo byemewe yuko ikindi gihugu gishobora gucumbikira aduye ikindi gihugu bahanye imbibi yego ntabwo ibintu byemewe yes icyo ni icya mbere icyo gitanga uburenganzira bwo kuvuga ngo twebwe why can't we kuki tutakiyangaja kujya kwifatira abantu niba bashaka guhungabanya umutekano wacu icya kabiri hari abantu bibuka ibintu byabaye icyo gihe Barack Obama niwe wari uyoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafashe icyemezo cyo kujya muri Afghanistan kujya kwirebera nde Osama bin Laden Osama bin Laden abamwibuka yayoboye igitero gikomeye kuko yari umuterabwoba wa Dan yoboye igitero gikomeye cyabaye muri 2001 muri Leta Zunze za Amerika kigere hari kiri yitwa W. Bush muribuka icyo gitero cyagwe kuri World Trade Center hari ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 9 buriya iri ya tariki ya 11 buri tuzareba ejo bone ni byarabaye byararangiye icyo gihe hakwa 11 z'ukwa 9 cyangwa z'ukwa 11 za 11 je z'ukwa 11 reka turebe World Trade Center attack World Trade Center hari 11 z'ukwa 9 z'ukwa 9 yego icyo gihe mu mwaka 2001 icyo gihe habaye igitero giteye ubwoba cyahitanye abatari bake iyo ndebye video umuntu usurebye iyo video arahahamuka ndetse nimba ubyibuka muri iyo myaka ni nabwo Leta Zunze za Amerika zashyizeho iriya gereza ya Guantanamo Bay yari igamije kugifata abantu donc bafashwe bose bashinjwa ibikorwa by'iterabwoba n'iby'ubwihebe nibwo bagombaga kujya gufungirwa Guantanamo Bay iriya gereza bura ntago iba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iba muri Cuba ariko ni ya Amerika so rero icyo gihe iminsi uko yakomeje kugenda ishira ejo bundi Barack Obama muri manda ya kabiri urabizi ko yatangiye 2008
ageza 2016. Urumva manda byiri zose zombi yarazikoze. Urumva rero icyo gihe ku itariki 2 z'ukwezi kwa 5 muri 2011 Osama bin Laden yari afite imyaka 54 y'amavuko. Yego. Leta zunze ubumwe za Amerika zafashe engagement yo kwinjira mu kindi gihugu zijya kwiyicira Osama bin Laden. Zafashe icyemezo. Icyemezo kubera yuko yari abangamiye umutekano wa Leta zunze ubumwe za Amerika. Yego. Uri kumva icyo bivuze? Kirumvikana cyane. Abadukurikiye no baze kujya muri komantere batubwire. Bivuze iki? Bivuze ngo buriya Urwanda ruramutse rufashe icyemezo. Rukavuga ngo turashaka kujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwifatira ibyihebe abajenoside bashaka kuduhungabanyiriza umutekano. Ibyo ngibyo burya birashoboka cyane. Yego. Icyo ni icya mbere. Ni icya kabiri. Icya gatatu. Aba bantu imbaraga bafite ndetse n'umurindi bashyize mu gushaka gunganya umutekano w'u Rwanda. Ndeka dusubira inyuma gato. Hari abazwi biyemeje kuba muri FDLR bayitangije bayibayemo bakiyoboye n'uyu munsi wa none. Abo ngabo bari bahari bakomeza kurwana ariko udutero shuma tutagize icyo nta gitero cyoroha ariko ntabwo byahungabanyije u Rwanda nk'uko babyifuzaga. Ariko noneho nyuma yaho urabona ko muri iyi myaka cyane cyane muri uwo mwaka wa 2024 hari umurindi udasanzwe wo kubaka imbaraga ziza guterura ubitandukanye no mu myaka yashize. Uti kubera iki? Mu minsi yashize habayeho gukorana kw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ariko reka tuvuge cyane cyane abashyigiye FDLR mu buryo buri open buzwi. Reka duhere kuri uyu muhungu w'uwahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana witwa nde? Jean-Luc Habyarimana. Agize gutya agiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aganira na Tshisekedi ubwo ibyo bapanze barabizi barangije bahura na murumuntu wa Tshisekedi. Barapanga nawe bapanga ukuntu bagomba gukora na FDLR n'ibiki n'ibiki. Arangije asubiye mu Bufaransa yanditse ku rukuta rwa Twitter. Yandika mu byukuri amagambo ubona atera icyuhagiro FDLR. Ubona ayisingiza avata ariko ubundi iyo FDLR muvuga ibangamiye iki ubutegetsi bw'u Rwanda. Mu byukuri ku buryo ubona ko wa mugani ari kumwe na yope. Tunibutse ko n'ubundi kuva mbere kinini na za foka yakomeje kuba umujyanama wayo. Yabaye umujyanama mukuru. Kinini na za Lille. Mujyanama mukuru n'ibyemezo byinshi byafatwaga nawe yabatazimye ibitekerezo. Nuko. Uwo si uwa mbere. Ejo bundi rero habayeho kugira gutya bamwe mu bashinjwe ndetse banahamijwe uruhare bagize muri jenoside yakorewe abatutsi. Yego. Urabizi bari barafungiwe yarusha. Yego. Bamwe muri bo barangiza ibihano. Bajyanwa hehe? Muri Niger. Bagezeyo bahaba igihe kandi ibyo kubajyanayo birumvikana buriya byose byari biri mu mugambi ufatika. Icya mbere habayeho kudashaka kubegereza u Rwanda kubera yuko ari igihugu bakoreyemo ibyaha. Icyakoze iyo bahitamo kuza u Rwanda rwari bubakire. Ariko nabo ubwabo barabyanze. So ariko mu ruhande rw'amategeko babajyanye mu gihugu gisa naho kiri kure kugira ngo batakomeza kugira uruhare mu byo bakoze n'ubundi basize bakoze. Icyo ni icya mbere. Ikindi kuri bo bari abantu Tshisekedi aherutse kwandika yandikiye bari abantu direct. Ubundi amategeko icyateganya ni iki? Ateganya yuko bari abantu kuko niko byari bimeze bafungurwa bajyanwa muri Niger hari icyo amategeko yateganyaga. Yateganyaga yuko bariya abantu bagomba gusabwa umuntu wakifuza kubimura no kubigirana bajyana agomba kwandikira urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Hanyuma rukabaha uburenganzira bwo kubatwara aho ushaka mu mpamvu ariko zumvikana. Ariko Tshisekedi siko yabigenje. Kandi kopi yo kubibwa busabe igahabwa cya gihugu bakoreye mu ibyaha. Yego.
ubwo yego copy y'ubusabe byagomba kumenyeshwa igihugu bakuremye icyaha kisekedi kuntu yabigenjewe yaravuze atariko ndajya muri zo procedure ziki ahita yandikira basaga hutu na ba proteze igeragerazo n'abandi bagenzi babo direct bo buryo butaziguye bahise babandikira batumye intumwa yitwa Diko urabyibuka arangije aragenda adinga nabo baradiringa barabisoza barabirangiza ndetse nyuma yaho rero abo nabo abo ngabo rero bandikiye nibo bandikiye urukiko mpuzamahanga manabyaha rwakiriho urwanda yarusha bamaze kurwandikira rero bwati rero hari umuntu wadusabye ko twakwigendera nuko ubwo rero hirengagijwe amategeko ariko hari igihe kigera ukavuga uti none se ubundi so nakora iki urukiko mpuzamahanga manabyaha narwo hari aho rwagize abo ariko none subwo turagira gute kari abantu b'abagabo turakomeza kugira narwo rurabarekura kisekedi sibwo abatwaye so urumva ko ba bantu noneho sasa aba genocide planners kuko bahamijwe ibyaha bivuze ngo ibyaha barabikoze n'ibihano bari bihano barabisoje ariko they still have the same ideology kubera iki kubera ko ntabwo bigeze iyo baza kwemera ibyaha sibyo wenda bakabisabira imbabazi icyo ni kimwe cyangwa se iyo bataza guhamwa n'ibyaha byari bugaragare yuko koko ibyaha batabikoze mu rwego rw'amategeko ariko barabihamijwe n'ibihano barabikora baranabirangiza bimwe mu byo bashinjwe hari miki gutegura umugambi wa genocide kuwushyira mu bikorwa n'ibikorwa byo kuyihakana n'ibiki za procedure zose genocide inyuramo kugira ngo cyitwe icyaha cya genocide icyaha kidasaza nuko kiba cyanyuze muri procedure zikomeye bya birangiye Tshisekedi atwaye ba bantu genocide planners bivuze ngo bagezeyo muri Congo umwe muri bo n'ubundi yashinzwe by'ubutasi bamushyize muri ANR n'ubundi butasi bwa Congo deja yamaze kujya muri ANR warushinzwe ibya military police bamujyanye ashingwa ibintu bya trainings cyane cyane training iriza Lubumbashi niko bimeze Lubumbashi urumva ko uwo urumva Tshisekedi yabafasha bakeneye arabakeneye cyane mu buryo bukomeye bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo rero ariko ubwo abona abo ngabo ni bake yamvuze kuko hari nabandi benshi bagenda Tshisekedi akorana nabo mu byukuri ubona bari mu mugambo umwe noneho dushingiye kuri ayo mategeko mpuzamahanga avuga yuko ubusanzwe umwanzi w'umuntu udakwiriye kumucumbikira kereka wendi yari nk'impunzi avuga ati ni impunzi kandi nanone impunzi ntabwo zemerewe kwiyangaje mu bikorwa bya politiki ubu ni impunzi ahantu iri igomba gutuza kuko iba ari impunzi nyine iba ari stateless ikagira ibyo igenerwa n'imiryango mpuzamahanga yego ariko umuntu wagiye akajya gushinga umutwe wa gisirikare akajya mu gihugu cyawe uwo muntu ntabwo abyemerewe na gato nawe urasabwa gukora uko ushoboye ukikuraho uwo muntu if you don't igihugu gifite uburenganzira bwo kujya kubifatira ahubwo twibutse dukurikije muri aka kanya ko barabasaga aho turabazanyiranye n'azo bagenzi babo uwagiye bibishimye kicatsi kabafata bakaba bameze neza bari mu mugambi wo gutera u Rwanda nubwo ruka gukora genocide bazibuka bakoze icyo bita insubiracyaha icyo ni kibi cyane noneho nsubira cyaha mu mategeko asaba kandi kajya kabamo kabamo cyane insubira cyaha kandi ubafashije ubarekrita n'ubafashije nawe azaba umufatanyabikorwa wabo ubwo ni nde noneho reka nkubwire rero urumenya ariko ni cyane noneho reka nkubwire rero buriya Tshisekedi kugira ngo yakire bari abantu utaze kugira ngo yakoze rere ku ruhande rwe kwa kundi byita kwibeshya ntabwo yibeshye muri plan afite ntabwo yibeshye kuko akeneye abantu bakomeza kuza kurafasa sisiteme zo gutera u Rwanda yes icya mbere ni ikintu cya kindi wavugaga yaravuze ati kiriya gihugu kiyobowe n'abatutsi yarabivuze yego nandira ko abyumva nako bimeze yego aravuga ati kiriya gihugu byanze bikunze kiyobowe n'abatutsi so ndakora iki kugira ngo nyiramverise arakora iki aravuga ati reka mpamagare ba bandi noneho
babandi babahutu uzi impamvu mvuze gutyo nuko mwibaruwa yanditse handitsemo yuko yagiye kureba abahutu yarabyiyandikiye urupapuro ruhadiko ehe rwanditsemo urushaka aza anyandikire muri commentaire ame email ndumuhereza ehe uye yari yabaje no kurahakana ko atarwanditse nyuma urukiko mana bya mukuri rero iyo urebye iyo usesenguye neza impamvu Tshisekedi yegereje aba bantu bagize uruhare muri genocide nuko umutwe wa FDL utangiye kugenda ucika intege urebye ntabwo ugifite abantu bo ku ruhembe mu gukomeza gukongeza igenga bitekerezo ya genocide kubera iki kubera ko harimo abantu bamwe na bamwe bagiye bapfa bamudacumura bagiye bapfa bari bakaze abandi bari reportinga yego mu Rwanda urabibuka ko igihe Rwanda rufitanye umubano mwiza na Republika Demokratike ya Kongo ingabo z'u Rwanda zemerewe kujya ku butaka bwa Kongo zica batangije FDL yego urumva aba bantu rero donc FDL harabavuga ko bifitemo abantu bashaje ariko yingenga bitekereza ibiri mu bakuze ariko ntabwo ari benshi ugeranyije n'abatoya bahari uyu munsi wa none hari urubyiruko ruri mu myaka 30 cyangwa 20 ningahe urumva babaye recruited vuba baje vuba mu gisirikare bivuze iki bakeneye abaza kubatyaza umugenga bitekereza ya genocide none rero sa those planners bari abari bari muri Niger they know everything bazi buri kimwe niyo mpamvu bakeneye ayo maraso kugira ngo baze bajye gute bari mante ti comprend babongerere urumva rero ngira ngo uyu munsi abane FDL ridafite harimo abantu nka bakayibanda itagifite bagitera ntibafite aba perode bari aba planners badanje ba genocide urumva bari abantu buzungenga bitse kuko bari mbega bamwe muri bo barishwe rero hari abasirikare bari gutsindwa umunsi ku wundi uyu munsi rero Tshisekedi ari mu rugendo rwo gushaka abigisha ingengabitekerezo ya genocide muri abo bakiri bato bari ku Rwanda kubatyaza muri genocide bivuze ngo bano bajene uramutse ubatyaje reka nkubwire niba waritegereje ubukana genocide yakora abatutsi yakoranywe ubona ko ari ibintu babatyajemo mu buryo bw'amaradiyo ibiganiro ibiki ku buryo abasore ba Rwanda amazo training warabibonye ukuntu batozaga intera hamwe n'ibiti n'ibiki byose ubona ko ari gahunda bapanze y'igihe kirekire ku buryo bavuze bati ni ukwica abatutsi yewe barahagurutse ukagira ngo bagiye gufata nk'ibigori warabibonye barahagurutse n'imizi n'imiganda rero urumva hakenewe Tshisekedi akeneye abandi bantu bazi gutyaza nkuko batyaje bari ari nacyo ari kubikorera kugira ngo baze kuzuha mugambi yavuze ari kwiyamamaza wo kuzaza gutera u Rwanda akavanaho Perezida Kagame n'ubutegetsi noneho urumva deja abivuze nkawe binjiye genocide noneho bayikomeze noneho sasa kuko urumva abari kurwana muri uyu munsi muri iminsi bari gutsindwa buriya ngira ngo ubushize twarabivuze kugira ngo urwane utsinde ku rugamba ntago ndu umusirikare sina nabayewe ariko ntekereza ko buri kintu cyose iyo ugikoze udafite motifu igusunika byanze bikunze byagora motifu ni impamvu udafite impamvu niba umusirikare agiye ku rugamba adafite ikintu impamvu yiyumvamo ikamujya mu maraso ku buryo imwuzura ntekereza ko atapfa gutsinda urugamba nicyo rero kiba kuri bano ba jene bo muri FDL aba ba jene ntago babizi imana ntago barabatrained neza kugira ngo bavuge bati koko wa mugani ibi bintu nibyo none iyo bikubikiye rero bwa bujura bwa abayobozi bakuru bo muri FDL rugasangajemo kuryana ibyo nabyo usanga bibaca intege icya gatatu bwa buhanuzi bwo muri FDL nabwo bubaca intege kuko bagira bo buhanuzi babwira abantu umwaka utanga iki gihe turi mu rugwiro urabizi ko bibiliya igira ibyo bintu aho umuntu umuhanuzi yajyaga abwira umugore ati umwaka utanga iki gihe uzabutera uyu mwana w'uruhinja umuhungu so byibuka nabo rero barababwira ati umwaka utanga iki gihe muramwiciye mu rugwiro i Kigali bakabitegereza uwo mwaka ntibicemo
bagabwa atumwa kuda nanone nibice mbi bimaze ko imyaka 5 baravuga ati bwa buhanuzi ni namahuri nubona amahuri n'ibyami ndivyabo ni nzenye zivamo barukore babishizemo ngo nabo bafite bafite rega bafite na brigade y'amasengesho no guhanura yego dukomeze so ibya ibyantuzi bya Jarike byo nabigarutseho uko yaje ukuntu yakomeje kugenda garagaza yuko mu byukuri nta kibazo na kimwe FDR riteje ariko urwanda rwabonye baruwa yasohotse rubwira umuhuza mu bibazo bya Republika Demokratike ya Kongo n'urwanda Angola urabimbwira ruti rero turi kugerageza gushaka uburyo twagera ku mahoro ariko aba bantu ibindi byo barimo gukora kuko ibaruwa barayijyanye ese ugira ngo biroroshye ntabwo byoroshye ahubwo ibyo nirukwibwa by'abantu bari Christian baba genocideri kabone nubwo kurangiza igihano guhamwa icyaha kurangiza igihano ntibikuvanaho ubusembwa my friend noneho urumva umuhuza n'indi kukubwira uko byagenze u Rwanda rukimara kubona yabaruwa yanditswe na Congo isaba abantu bo muri Niger rwayishyiriye umuhuza wa Angola Angola nayo ikintu yababwiye na yarabwiye ati murabona ibintu mwakoze yabwira Kongo murabona ibintu muri gukora Kongo iravuga toya ntacyo twakoze rubaza urwego rwasigariyeho urukiko mpuzamahanga rwakiriweho Rwanda ruti yego twabonye baruwa uri kubibona ati dore kopi Rwanda rero rubaza Nigeri nayiti yego uri kumva nkatata nuvuga ngo iyi baruwa yakoze akazi katoroshye Chisekedi ari kuyihakana ariko urukiko mpuzamahanga rwamaze kubona kopi na Nigeri irayifite n'u Rwanda rurayifite Angola none se mwaka byaramwe iyi baruwa n'u Rwanda rwayishyiriye urukiko mpuzamahanga runashyira Nigeri buriya rero bano bajama rero nabo bafite ukuntu bakunda guhakana buri kimwe cyose bafite politike yo guhakana bafite politike igoromance donc meze gute se okay bafite politike z'ikinshasa nyine ni ariko ntabwo bagira ama ideology nka yangaya yaba byiringiro na Pacifique na bamudacumura kabone nubwo yaba yarapfuye ngo ugire za politike nzima ariko umenye ko agatangaho mu gihe bari byikoreza operation habaye guhuza FDLR na baba ndi bazamesa nimbonera kuri mu kibira ibyo byose u Rwanda rukubireba yego ruri ku monitoringa rurabikurikira bibereye hariya yego turi muri za mpamvu zatuma u Rwanda rufata icyemezo rukigira muri Kongo kumugaragaro neza cyane kandi nziko kugira ngo baba crap baba harango ku mipaka muri grand barrier my friend wanase warukoma mu ngo nkubwire kugira ngo wowe nawe ugira uko wowe no nuvuga ngo mubaraka nakumanukira sha crap we uzomerwa noneho reka ngo setse rero buriya amahame mpuzamahanga agenda ko igihe umuntu arangije ibihano urumva mu gihugu runaka yurizwa indege akoherezwa hakomoka ubundi buri aba prote nabande bose bagomba koherezwa mu Rwanda gusa aba bantu bo bagumye muri Niger bagafashwa nanone ariko mu buryo ubwo aribwo bwose ariko batari bafite uburenganzira bwose gusa Kongo yo yashatse kubaha buri kimwe cyose u Rwanda rero birumvikana nkuko twa turi kubivuga rurashobora neza cyane rushobora kwinjira muri Republika Demokratike ya Kongo ubigezeho na urukwibona neza nange none byabindi watangiye umbwira ukurikije ayo mahame mpuzamahanga nibyo byose twavuze u Rwanda rushobora kwinjira muri Kongo anytime kandi rudasabye uburenganzira wari we wese ngiye kwisi nkuko zika Amerika itigeze isaba uburenganzira bwo kwinjira muri Afghanistan yi watanzwe urugero urumva ngifate Osama bin Laden ni na ku Rwanda rutasaba uburenganzira wari we wese kugira ngo rwinjire muri Kongo byo kwifatira ba FDR uri kubyumva n'abara ba genocideri yego urumva rero ibikorwa bya Chiseke tuko byanyine ko seramutse bikomeje ukabona nyine birakomeje nta gahunda yo kubihagarika afite bishobora kugeza ahantu u Rwanda rwakinjira muri Kongo rukarengera umutekano warwo ati twebwe ibintu bidaduhunganyuza umutekano ntago tubyemera kandi ugada ari rwinjirayo ruzagira Kinshasa kubera ko aba genocideri benshi birunze Kinshasa tamaye ruzagira Kinshasa ibi bintu bizafata indi ntego n'uruzagira Kinshasa kuko niho hari kwa
plan plan politique plan diplomatique na plan militaire niho biri gukora niho bikorerwa ntabwo bikore hani goma cyabe ko nabonye abazarendo na FDLR bari inza na FARDC je muri goma kirimwa mire ubundi abari hagati ati twatwebeshe sorry sorry ibyo byakorewe goma yabaye regional hari nyaboneka nyaboneka ariko Rwanda rimwe karwinje ruza gikincasa kuko imikino no guteta imiteto kongizana ikorera hehe ikincasa kugeza ubu u Rwanda rwakajije ingamba ku mbibi zarwo mu kwirinda ko hari ibitero bishobora kurugabwa hibiturutse ku butaka bwa Kongo nkuko byagiye bigena mu minsi yashize uri kubyumva rero mu gihe Tshisekedi ari gutumira abakoze genocide ngo bajye mu gihugu cye naramuka bafashe akabajyana mu gice cyahakomoka muri Kasai cyangwa bya bindi wavugaga tabajyanye Kasai cyangwa Kinshasa cyangwa hehe bishobora ka wenda kuvuga ati ntacyo bibitwara ntabwo bakora operation zo ariko noneho mu gihe baba abazanye hafi y'u Rwanda bakabazana hariya za Rumangabo wavugaga bazana Rucuru cyangwa Masisi Goma Masisi Nyiragongo na Karisimbi bigaragaza yuko bizabigaragaza yuko ntaki ari gushaka akamuna ni Bukavu urumva akabashyira hariya ntabwo bizaho urumva ne baramuka bagize uruhare mu bikorwa bya gisirikare cyangwa se ne bajyana kicisha bikorwa bya politike byo gukwiza ingengabitekerezo ya genocide byanze bikunze bizaba birengereye ibyemewe mu mategeko mpuzamahanga kandi mwina kubwiye ngo bamaze kubashyira muri systeme zaba anere no gutraininga abatera u Rwanda abatera aba bakomeza kuraforsa bira by'abasirikare niko bigenda urumva rero Amerika yaravuze ati dufite uburenganzira bwo kujya kumushaka aho yicaye kuko kwicara hariya ni ikibazo kibangamiye umutekano wacu rwagiye rwatanze bajya gushaka usaba bin Laden niko Amerika yavuze ati dufite uburenganzira bwose bwo kujya kumuhiga niba abangamiye umutekano wacu natwe ntago twakicara ngo turyame dusite kuko yari yafasha Afghanistan nka base militaire yo kujyaza gutera USA so none ni gute FDLR yafata base militaire nka Kongo nka base militaire none ikabiri backed ikaba ishyigikiwe na perezida w'igihugu akaba ari gukoresha uburyo bwose bushoboka kujya ariko rero reka nkubwire ijisho ryanjye nditegereza nkareba nkasanga Tshisekedi nawe ibintu byagiye bimucanga uti kubera iki uramutse urebye abantu yagiye yifashisha ngarebe cyakorwa nyaboneka nyaboneka areba kandi kantu yakora ngarebe yuko u Rwanda yarwivuna uburyo bwose yagiye akoresha ubona ko ari uburyo buciriritse uti kubera iki nkuko reba uza Amerika ko niyo yabigenje Amerika yaragiye ifata special force yayo irangije iri training abiga uburyo bwose ngirango nzakwereka filime y'ukuntu babigenje ikintu binjiyeyo uburyo bwose unyerekera ndebereza filime nzajya nzakoreka uko byari bimwe mu byukuri urebye ukuntu babigenje baragiye bafata abasirikare babo baraba training babaha buri kimwe cyose barangije barababwira bati nimugende mujye kumufata system bakoresheje ntabwo wenda twenda kwivugira hangaha kuko no operation no operation ikomeye cyane so ariko mu byukuri urebye ubona yuko ari ibintu bateguye ndetse bakabikoresha abasirikare babo ariko urebye ukuntu Tshisekedi abashaka kubikora gutera u Rwanda no kugira gute ntaga ari umuntu uvuga ngo arakoresha abasirikare biwe warabibonye ntabwo ari umuntu ugiye gukoresha abasirikare be akoresha abacancu akoresha FDLR agiye gukoresha kubona yakoresheje abarundi nyine ukabona ko ari ibintu mu byukuri bidasobanuye abazuru n'abatswana muri South Africa ntabwo ibyo bintu byacekape none se wowe abantu muri Malawi n'abatizede batanzania reka nkubwire wowe ugiye gukoresha ukoresheje abantu bo muri Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo se izibyo murimo. Afrika y'Epfo se ugira ngo muhuje ibibazo. Afrika y'Epfo se ugira ngo ahubwo niyo politike ya warayu irayumva. Nta n'intambara irimo intambara heri mu ntambara se cyangwa yaje kwitwarira umwe mu bukungu ahubwo ubu uri kuvuga. Cyangwa uri kubagurira intwaro. None se ya baje gutyo gusa. Baje nyine nk'abantu n'abatabazi nyine n'abana beza baje kwitabarira umuvandimwe. Babaye intwaro z'ubuntu. Maze Evariste wavuze ngo umuvandimwe ngiyatewe ngo kajya ngo kumutabara ngo bugomba kujya kumutabara. Na ubwo yarivugiye ngo iyo abavandimwe bana niwe kugabana umugati umuntu umwe bagatumira ujya kubagabanya nawe yifatiraho ikimanyu ubwo urumva hari moyo w'abafite urumva muri make rero bakunzi bacu
twavugaga kuri iki kintu namwe majya muri komatiri mugacyo muvuga u Rwanda rufite uburyo n'ubushobozi n'uburenganzira bwo kwinjira muri Kongo birashoboka ko rero isaha ku yindi dushobora kuzajya kumva tukumva Rwanda rwagize muri Kongo ariko ari ikintu kinatangaje uzaba rwagize muri Kongo uzagera urugira n'ikicasa nibyo nkubwiye urugira rya uhitwa Ngombe banze ruhari checking igihugu cyose ku FDLR bazihaye urumva niba aho bari kubatuza hose u Rwanda rugomba kuzajya gucekinga Kongo rukayisaka rukavanamo FDLR zose abajenosideri kandi babishobora icyabishobora gusa turi kuvuga ngo niba barashoboye kugenda bakazana ba Herman n'abandi bose bari ku ruhembe rwa FRN ya Rusesa ugira ngo abantu bagiye kubatora mu mashyamba aho bari byabananira kujya muri Repubulika ya Musa ya Kongo gufata abandi yigeze na corporation umoja wetu batangije n'ingabo za FRDC hari bamwe muri Joseph Kabila yabigeze bakora na operation umoja wetu ariko n'igitangaje tinya hantu bose ari gukusanya izo mbaraga aba izi interahamwe zikozanya izo mbaraga na zambonera kure noneho n'abafardese bose barangiza bakakusanya izo mbaraga bakaza bashaka gutera u Rwanda barananiwe M23 yego barananiwe noneho yo ibagejeje ibashyize ku gitutu cya danje umva bidasekeje bidatangaje ari ku Rwanda kujyayo biri automatic noneho wagiye none mategeko biri automatic rwose kuba rwajyayo nabi rusabye kuko ntabwo haduyi ndore nkizo mbone umuntu bari kubona intera hamwe ngizo n'amafoto zira ni foto zera zikirya n'ama selfie kubera ko zishyigikiwe na Kisekedi ntabwo u Rwanda rwabyihangazira kujyayo bizaba biri automatic cyane noneho hari na irere yabayemo niko twayita yenda mu mvugo yanjye nanjye nk'umunyamakuru irere iyo kumva oni ibwira Monisco ati vous avez plein droit zo kuba mwafasha mu bikoresho no mundi buryo bwose FARDC n'abatanye ko rwabayo mu gutsinsura umutwe wa M23 ari nayo Kinshasa yita RDF kandi za ntwaro zose bagiye gukoresha n'ubundi zikoreshwa na FDLR umvise kibazo gikomeye Rwanda tuzihanganira my friend kujya rero biro automatic cyane birashoboka hanyuma rero nibyo twavugaga abakunzi bacu n'umwajya muri komantari mugajyeho muvuga twavugaga kuri ibi ngibi nawe ugira icyo bivugaho biremewe hanyuma rero ni Shami TV mugumane natwe turagaruka mu kanya ndagushimiye Clement nanjye ndagushimiye Jean Pierre